Ya, bimeze bite rero? Nyuma y'uko Alicia na Germaine batubwira bati ibendera dutangira agasizoni gashya, mvuze ngo iki? Ngo gashya. Abantu bakunze Jayena, abantu bakunze nka Miti, ubu si iyi ngiyi noneho muraza kwicikwa. Bayise Rani, naho umusobanuzi aracyari Bingo muri Bingo Entertainment ku bufatanye na www.kwiperu.com. Reka nze gatoya tuyitangire. Urukuta rw'akataraboneka rurarira. Ba bantu bakunda season ngufi zirimo abakobwa b'abasazi, mbese filime iba ari uburyohe gusa, ntucikwe n'iyi ngiyi. Inkomoko yayo ni kuri Kristo, niwe gitambo yanguze amaraso, yankuraho amaso ndetse n'ibitekerezo. Ubu nanjye mba nitwa ikirumbo, sinkibarizwa. Okay, ibendera. Alicia na Germaine batubwira bati ibendera muri Bingo Entertainment, www.kwiperu.com ni website usanga izi filime. Runesha niwe rubasha, runesha Yesu ni Ya, reka noneho dutangire episode ya mbere, sibyo? Uwo mvuga niwe rukundo nyaruko byagenda kose ntazambabaza. Ya, ke episode ya mbere tuyitangira ahitwa Bariya muri Uttar Pradesh. Ni uku dutangiye season yacu, episode ya mbere. Musobanuzi aracyari Bingo ku bufatanye na Bingo Entertainment ndetse na www.kwiperu.com, aho musanga izi filime ko tuyitangiye. रानी ने सूरज उदय कर Niko we, izuba ryarashe sha. कब उदय होगा? Ese aka gakoko karaza kubyuka ryarira? Dutangiranye umukobwa wari kubyutsa, niko tukiri cyayisha, umukobwa wari kubyutsa, umukobwa w'umunebwe ahari, ibintu byo kubyuka kare mu gitondo ngo agire akantu k'akarima akora, reka reka. Yewe we, buretse buretse yewe. ओ जीजी। Mbwira ahubwo. इसको सर पे चढ़ा रहा Uyu mwana mwaramutetesheje murakabya. और अब Nahageze nimugoroba, ariko ureba izuba ryarashe, ntarakanguka rwasa. Nansukire ka cyayi. Oya we, nturakare, ngwino tujyane, niko. धन के साथ जैसे मुर्गा Urabizi yuko isake zibika kare mu museke ukebye. रानी 6 बजे में Rero n'umukobwa wa Ramudiri 1 minute बचे abyuka saa 12:01. Igihe cyose baramuzi ko aricyo gihe abyukira. Ehehe, byuka kubitamo kamambiri n'agasaha, ahita yipfuka mu maso ako kanya. Umuhanda nta kintu kirimo, Rani, komeza ugende. Umva neza rero. चल रही है। Ese uyu nguyu yasinzira aragenda? सवेरे उठकर जैसे तू माता रानी के Iyo ubyutse ntabwo uhita usenga se Imana yawe? हीर की बिटिया N'umukobwa Aramudiri rero niko ameze. चेहरा देखा। Abyuka ajya kureba isura y'Imana ye, akabona gufungura amaso. None se ko ndeba yirenze? अरे दादी। Great aunty nawe. तो बाबूजी। Rani afata papa we nk'Imana. अधीर की शकल। Urumva arabanza akareba ifoto ya papa we, akabona gutangira umunsi. Acanye hano telefoni, ifoto ya papa. Nuko tuyitangiye, tangiranye umukobwa uri mu myaka gutyo 20 na, mutoya mwiza cyane, yitwa Rani. Amaze gufungura telefone ahita ahamagara papa we. Guhamagara papa, ariko telefone ntabwo iri gucamo. Ha, ni ibintu asanzwe amenyereye, ariko kuri uyu munsi hari ikibazo cyavutse. Phone काहे नहीं लग रहा है? Hasi telefoni ko itari guhamagara papara. ए बिटिया, Telefone nayo cagenze, umva, kubera umuyaga wabaye ejo. टूट गा हुई। Ikibazo cya network cyavutse ku munara, abitekerezaho. पहले चाय तो चढ़ा दे। Ariko se mama mubwiye akanzanire ka cyayi ahangara, arimo agenda, urukabambere ruba ruramushabutse. Urukabambere narwo rero ruri kuneza abapipa pe. Ehehe, akubitana bari musaza we ngaho. तूफान के कारण एंटीना हिल गया है। Umva, umuyaga w'ejo समय लगे। wahinduye antene ndetse n'insinga zaracitse. Bwira sister wawe ibyo bintu byumve. Ibyo ntabwo ashaka kubyumva, arashaka kwivuganira na papa we. Rani ase yagera, uriya mwana agiye hehe? Umukobwa byarangiye ngaho aje kurira umunara, aje kurira umunara. Ndebere ibintu by'iminara ntabizi, ariko yagize ndigabo tu. Baza kureba, yewe wewe sha, wamanutse sha, muri mu biki? Ngaho akomeza kurira, akomeza kurira muri karitsiye. Ehehe, ageze hano aranyerera, amanuka butosho. Ge. Ehehe. Arifata, arifata, ari habuze gatoya, ari habuze gatoya. We ntiwibagirwe aho wari ukwiye kubona, ntabwo uri umuscientifique. Manuka sha, wowe uri umukozi, uri umwana w'umukozi, ntabwo uri umuscientifique. Genda bikubwira inshuro zingahe? Engineer. Abascientiste, ba enjeniyeri, Doctor. ba dogita. जो बनना हो बनना। Waba umwe muri ibyo ngibyo mu byo ushaka. समय बड़ा बलवान है। Igihe buriya ni ikinyembaraga. Utangiye kwibuka ubwo yari ari kumwe na papa we amwoshya. कि We nuramuka wubashye igihe, पूरा ध्यान रखेगा। ibyifuzo byawe nawe uzabibona. और दोबारा अगर तुम्हारी कोई सहेली तुम्हारे हाथ में झाड़ू थमा कर Umva, yaba ari imwe mu nshuti zawe बोले, izajya ifata ikaguha umweyo ikubwira ngo uri umwana w'umukozi, umwana w'umugaragu, घर की बच्ची है और औकात की बात करे, ujye umwibutsa nyine aho uri, आंखों में आंखें डाल के ujye umureba mu maso ye, और घड़ी दिखा कर umwenyure, ubundi urebe kuri iyi saha, time चल ubwire ngo igihe cyanjye kizagera sha. तेरा आएगा मेरी बेटी। Igihe cyawe kizagera rwose mwana wanjye. Numve yuko kuba warabyawe n'umwana w'umugaragu, kugira ngo tubyumve nyine, kuba uri umukozi w'ahantu mu rugo ni icyiciro cy'ubudehe cyo mu Buhinde, kandi iyo wavutse ku mubyeyi ukora gutyo, nawe nyine nicyo cyiciro ukomeza kujya, nubwo wakira gute bakomeza kugushyira muri icyo cyiciro nyine. Hari ibintu bisaba ngo tubasobanurire mwumve nyine uburemere bwabyo. Erega namwe Abanyarwanda murabizi ko ibyo bintu mubigira, umwana wavutse ari uwo kwa nawe nyine mukomeza kumureba gutyo, nubwo yaba yarakize ahita bagataha ese si kanaka se? Ehehe, uyu sasa yagiye gutiripota, ntabwo azi ngo aratiripota ibiki. Hano biri gukundara wapi, signal ntabwo iraboneka, signal noneho ivuyeho. Agerageza n'ubundi n'umuyaga wabihushye. Signal noneho irabonetse, signal irabonetse kabisa aho ngaho. Nigubaganyishaho, uzi ko abikoze. Signal irabonetse, ni ahantu mu cyaro. चल पिंकू। Pinku, twigendere wana. और जी इंतजार कर रहे होंगे। Papa ashobora kuba anegereje, twigendere. Umusaza witwa Pinku. चाचा। Ariko uncle, औकात ntaragenda, ntabwo ari kuvuga ku bintu bya statut by'icyiciro cy'ubudehe. बात किसी के इरादों से Umva papa wanjye, icyiciro cy'ubudehe cye ntabwo ari icy'umuntu usabiriza, बड़ी ना होती ना कोई ahubwo ni icy'umuntu ufite umugambi. काम छोटा या बड़ा, ना किसी की औकात। लगता है आप बराबर से गणित Ntekereza ko utigeze wiga ibintu by'imibare rero. 100% Sha, kubera ko ibintu by'imibare, का बच्चा नौकरी बने। kubara kwawe ntabwo ari kwiza pe, reka reka. ये अब हमारे प्रधान Umva, reba nka minisitiri w'intebe wacu, चर्चा शुरू की yatangiye acuruza icyayi, विश्व में none kano kanya yabaye umuntu wubashywe mu gihugu cyose, eh? इसलिए Rero का छोटा बड़ा का nutekereza umuntu uko umureba kano kanya, Dali. sha, ntawe uzaba utandukanye n'ufite imitekerereze iciriritse cyane. रखेगा। Ibyo bintu nibikuzamo rero, hakagira umuntu utangira kukurebera mu gihe iki urimo kandi hari ikindi kintu utegereje wumva ko uzageraho, ujye ufata ikiganza cyawe ugishyire muri dogere 45, ushyire ku mutima wawe, uvuge uti igihe cyanjye nanjye kizagera. Hey, चलते हैं। ahubwo reka mbe ngiye, bye, igihe ngomba kucyubaha. We nirani nuko tuyitangiye, ni episode ya mbere, umusobanuzi akaba ari Bingo. Yagarutse ahangaha sasa, telefone irengo, nihamagarire daddy. Mpite nihamagara ati njyewe. आशीर्वाद। अरे कहाँ चली गई थी? Ese wagiye he kare mu gitondo ra? Phone Wari wagiye he? बजे। Kuki utamamagaye saa 12? हाँ। Umeze neza ra? अरे अम्मा बता रही थी कि तू Mama yari yambwiye yuko aya papa ameze neza. बौरा गया था। Ikibazo cyari kiri kuri telefone yanjye, njye nta kibazo mfite pe. Kuki ubundi uhangayitse? या Eh, तू तो जाने है urabizi neza थे तुम्हारे बाबूजी uko ngenda nsaza की उम्र हो रही है ना, ni nako iminsi ikomeza kuba migufi. बारीक होना चाहिए। हाँ जरा Ushobora kuba bimeze neza, aha ibyo nabyo bikore neza. आ जाए। Ah, niyo mpamvu nari napanitse. Kumbi papa we ni umutetsi ahangaha. तुम ना चरस ना बोया करो बाबूजी। Navuze ngo iki, ntukagerageze gukwepa ikibazo cyanjye. Uzaza mu rugo ryari? छोड़ो साफ। Wibagiwe iby'isabukuru yanjye y'amavuko? पर तुम ना आए, इंतजार में पतझड़ में आंसू झड़वाओगे का हमसे? अरे यार Urashaka gutuma ndira umbwira ngo ntegereze. Ah, ndaza nzaza Ramu we. पैसे दे दो ना, ये सारे सामान दे गया। Ni ukuri rwose nagira ngo wishyure bino bintu. हम तनिक Rani, uretse akanya gatoya hari ibyo ngiye kubanza kubara. Agukora karikiratirise. Paneer सात Tangira kumubwira 7200, 3500. Uyu nawe yibereye kuri robine घी ari koza amenyo. Wabonye ukuntu yoza amenyo ariko मिलाकर kwa kundi n'igititu bagenda bapfuka imibare y'ibintu bagiye bahaha. Harya gi nangahe papa? कुल मिलाकर साढ़े Yose hamwe ni 40319. अरे वाह Wow. कहते हैं हिसाब Ah, aho ni sawa rero. मुका एक बार Ariko se Ramu, wabanje ukarebara में ऐसा amva muri iyi si yose rero जो हमारी रानी बिटिया से पहले और सटी nta muntu n'umwe ushobora kubara yihuse nka Rani wanjye. क्या रहे थे तुम्हें Bo nari ndi kuvuga yuko rero udakwiye kurakara. चली है बिटिया। अरे Uri gukura. बड़ी हो चली। Ah, ibyo gukura byo simbyitayeho. काम ना करे है Nta mirimo ni ya hano mu rugo azi gukora. मैं इधर Aba yirirwa yirukanka ari kuri telefoni umunsi wose. सी, अरे पहले राम राम तो कर ले और तू काहे रानी बिटिया की चिंता करे? बचुआ ऐसा है ना। हे मौसी Ariko nawe anti, हम तो कर ले byibura wakabaye umbwira ngo waramutse. बचुआ Kuki uhangayikiye cyane Rani? Dore uko ibintu bimeze rero. आ जाएगी ना और Nyuma y'uko ashyingiwe azahita ajya mu rugo azaba yashatswemo. वहाँ पर जाकर जब चूल्हा भी ना Ibaze ko atazanabasha gufatisha imbabura. तेरी बुद्धि को बुढ़ी। का बोली? अरे बुद्धि। Eh, narivuze budi, narivuze budi. तेरी बुद्धि को ये बात ना ही समझ में आ रही है कि हम कहाँ जाने लगे कहीं और ब्याह करके। Icyo nari gusobanukirwa ni ukubera iki ngomba gushyingirwa nkava ahangaha mu rugo. किसी का दुल्हा बना के लाएंगे। अरे आ रहे हैं। We ndaje ndaje wankawe nawe. शर्म भी ना है। Uyu mukobwa nta soni akigira pe. कैसे बतियाना। Ntabwo azi kuvugana n'abakuru. तुम तो जानती हो ना। Ariko anti nawe urabizi ko yivugira ibimuje mu mutwe. एक दिन अपनी बिटिया को देखना। नौकरानी ही बनना है आगे जा। Umva, uyu mukobwa azaba umucakara nako azaba umukozi nkawe. धन मांझ मांझ कर वहाँ जयपुर के Nyuma y'imyaka myinshi uri gukora cyane इतने बड़े wabashe kuba umukuru w'abakozi बड़ा नौकर mu बना muryango w'ibwami bwa Jaipur. कर ना पाएगी। Ariko ntabwo azigera agera ku rwego rwawe. करना सीख Urumva byibura wakabaye umwigisha gukubura anti. नहीं हमारी बिटिया की Niyo umukobwa wanjye agomba kuzaba umukozi rero ntabwo nakabaye naramujyanye mu ishuri kujya kwiga. Reka reka. बाबूजी के प्रेम और Umukobwa wanjye hari ibyo yatambye. स्नेह का जो त्याग दिया है ना, याद रख। Ni urukundo rwanjye ndetse na affection, wibuke neza. उसकी कलम की Hari umunsi igitambo cye किस्मत लिखी। kizahindura ibigomba kumubaho. Ibyo bintu bimenye nyizera. हमारी बिटिया का time Igihe cy'umukobwa wanjye kizagera. Yari atangiye kubuciraho iteka avuga ati "Eh, यार हमारी रानी n'ay'umuyenzi ntabwo azigera yivomera iki n'iki." Papa we akamubwira ati reka reka, njye namwishyura ishuri kugira ngo noneho azabashe no gushinga umuyenzi, apana noneho kuba yakivomera umuyenzi w'abandi. Hrithik Roshan बाबूजी। Uri superstar papa. Cinema देख रहे हो उधर ऐसे dialogue. Ese uri kureba filime ra? Ibyo bintu ko biba muri filime, ibyo bintu bikora he? Papa ndagira ngo unyumve neza rero. है इस नवरात्रि के शुभ अवसर Kuri uyu munsi rero wa Navaratiri ndashaka kuguha amakuru meza. Oh yego. कुछ बताना है Umva ahubwo nanjye ikintu nshaka kukubwira. Umva neza Rani. कि बड़े बेटे की कल सगाई है Umwana mukuru wo muri uyu muryango afite engagement और 20 दिन बाद ndetse ubukwe bwe buzahita buba mu minsi 20. इस Kurumva rero आएंगे। ntabwo nzagaruka mu rugo muri kuno kwezi, nzaza mu kwezi gutaha. Ako se papa wagerageje ukabyumva. तुमका क्या बताना था? Ni ibiki wari ugiye kumbwira? हमें कुछ Ntabwo nabikubwira kano kanya. पंडित बनो। Ubundi kubera iki हमारे बिना तो मंत्र batakugize umutambyi? अरे Ibintu byose ugomba kuba birimo. Uretse ariko se ahita mukupa ntandebera di. क्या हुआ? कल सांझ Ni ikihe kibazo? मारत रही कि बाबू Ijoro ryese wari wishimye kubera ko hari amakuru meza ashaka guha papa wawe, अरे kuki utabimubwiye? मिलकर बतियाना था। Nyine ashaka kubimwibwira yiyizeye. Abitekerezaho. Ako अब वो यहाँ ना आ सके। Niba ataza ahangaha rero, हम जाएंगे बाबूजी। Waretse nkasanga papa ubundi, nkamusanga muri Jaipur, nkamusanga ahakora. Ha! Afashe icyemezo cyo gusanga papa we ahakora. Nimba nyine atabona umwanya wo gutaha mu rugo, reka umwana we amwisangireyo. Ibyo turaje turabibona mu kanya. Exactly. Nya. Feri ya mbere yahise afata umuhanda n'imodoka imwerekeza Jaipur. Jaipur buriya mwabyumva neza mwararebye season yitwa Jayena. गाड़ियाँ। Ye mbega imodoka zirangawe! तो जयपुर के सामने से का दलिया लगा है। Uzi ko bariya yacu ntaho wagereranya na Jaipur, waretse tukibera ahangaha. Ubundi uyu mujyi mbabona ari njye waremewe. Ni gasaza ke ako kanya bakubitanye amaso n'umusongozayo. Umujyi nimwe waremewe, natwe twaje kutuvuga iki se? Ni agateshamutwe shawe. Umva rata Pinku, zone में ना ntutume hari abantu bagutuburira. चौका Urumva, witonde. चलना चाहिए। Nta muntu umwe ukwiye kumenya yuko tutava muri uyu mujyi. Kubera iki? Akagoryi we, hano ntwayemo ibintu by'agaciro ndetse n'amafaranga, इनके कागज ndetse harimo na dokima za papa. चल गया, किसी ने ठग लिया हमें तो। Ibaze hagize umuntu ubyumva agahita aza akatwiba. Sasa barakwereka uko bari kuganira. Hari uri mu modoka, kumbe ari kugayidinga abaganga. Dogita we, murwayi ameze nabi, sintekereza ko ari buze kubaho. Wibitekereza gutyo Dogita Kaberi, mumukubite jiri 120 kwa kuri nyine bari gushaka gushitura umutima. Patient को नहीं बचा पाए। Sha ntabwo twatabara uyu murwayi. Kumba ari kuvura yibere mu modoka atwaye. Ngaho ni ahangaha tekinoloji igeze se. अब क्या सोच Uwo mujyi ni nawo mujyi urimo Rani ndetse na musaza we Pinku. जब से गांव से निकले हैं बैग खोलकर देखे ही नहीं। Ariko kuva twava mu cyaro sindareba igikapu. Reka ndeba niba koko dokima z'iduka rya papa zaba zirimo. Agiye kureba dokima, impapuro ziramucika, impapuro ziramucika. Muri uwo muhanda ndagira ngo urebe, muri uwo muhanda harimo umuntu uri kugenda avura umurwayi ari mu modoka. Mumutere jire 300 sha. Hey epu, bashitura umutima. Hey, umutima wemeye gushituka, umutima wemeye gushiduka. Done it, doctor. Ni ukuri rwose dogita, urabikoze neza. Umuganga uri hano Great job. igihe cyose n'ubundi ukora neza. Interval से पहले की कहानी। Ehehe, ako kanya arebye neza mu muhanda, karari niho kari kwirukanka gasanga impapuro. Ari habuze gatoya bari bamufashe, bari bamugonze, sorry. Imodoka iragenda yikuba hagati mu muhanda irizengurutsa. Aka gakobwa undi unakarebye uhita uvuga ati sha ntabwo uturuka muri uyu mujyi koko. Yewe gayewe, kuri kamambiriye n'ibyenda biri aho ngaho kari kipfutse amatwi ukagira ngo imodoka ntabwo yagakubita. Ehehe, hey, muganga wari umugonze, sore uri hano. Ha! Hehe! Dore season nanjye nkaba umusobanuzi. Dore za mpapuro yari ari gushaka. Ako kanya umumotari wari urangaye agonga iduka ry'abandi. Uyu mumotari se kandi nawe bite byibura. Sasa agakobwa we, ni gute uteza impanuka mu muhanda? Urabona amuhagarara imbere, amuhagarara imbere. अरे अरे डॉक्टर साहब तनिक हमार आप अंधी हैं या पागल? Ese ntabwo ureba cyangwa warasaze? दिखाई नहीं दिया आपको? Ntabwo wabonye imodoka yanjye Mister, dokima zanjye. Bhai sahab. Ntabwo ndi Mister, winyita Mister, ngende muganga. और अगर Urumva, आप आ जाती हैं तो पता है क्या होता? Uzi icyari bubi yuko uri impanuka? Impact आपके पैरों पर होता, लोअर बॉडी की सारी हड्डियां Atangira kumbwira ukuntu amagufwa ari bufunagurike, आपके सर पर, ndetse icya kabiri cyari bukubone mu mutwe wawe, और उसके बाद ndetse wari buze kugira ikibazo cy'uko wari buvire ubwonko bwawe bwari buve, entire body paralysis. Noneho iki kintu cyari bukurikireho, umubiri wawe wose wari bube paralise. Urabyumva neza? हैं Cyane apana ha. का मजाक बना के रख दिया आपने। Abantu nkamwe mutuma ikiremwa muntu gisekwa. देखिए, Umva, सारी गलती हमारी ना है। Amakosa ntabwo ari ayanjye. Sorry? Ngwiki? देगा जब सच में अपनी गलती लगे आपको। Wowe vuga yuko amakosa ari ayawe. Ngwiki? ठीक है बोल। Soma kiriya cyapa, soma kiriya cyapa se nyine. Mwereka icyapa. लिखा हुआ है। Icyapa kiravuga iki? So Ko ari ibirometero 40 ku isaha. Oya, प्रति घंटा ugomba gutwara ibirometero 40 mu isaha, none wowe wari uri kwitwarira 70 mu isaha. Warungonze. First division diploma किए हैं। Urabizi ko natsinze mu ba mbere muri diploma yanjye. दीजिए और ऊपर से Ubaye uzi ibintu by'imibare, nakifuje kuba nyikwigisha nako. भैया ना Imvura yawe wagiye urayikatisha dogere celsius 75 अब mu cyerekezo cy'aho ndi. तोड़ तोड़ कर हिसाब Nakabaye iyo mibare nyigusobanurira, nawe afite icyo amutsindisha. पूरा मान जाएंगे। Ariko nyine byakubabaza pe. कह सकते हैं। Ariko hari ikintu kimwe nzi, तो आपकी है। ni uko amakosa ari ayawe. आपका कहीं और Ntabwo wari witaye ku muhanda. बुझे We buje kwa kundi bajya bababwira हैं। Uri seriyera ni kuri seriye wapi njye banyitarani. जानकर कहा करेंगे। Kuki ushaka ko nkwibwira wakoze ikosa? भर चुका है शहर। Ariko uyu mujyi wuzuyemo uducucu n'utugoryi. Yeah, I'm on my way. Amfate mu nzira. Kumbe hari impapuro yashakaga, amapuro agiye kubona ahita azifata. ये चोर We impapuro ni izanjye, mujura gusa. Ahita agwa ibikanzu biramutega na za kamambiri nizo yazanye mu mujyi. के कागज है। Izo dokiba ni izanjye. बदतमीज लड़की है आप। We warakusuye umukobwa bitegera. Ehehe, umva rani, umva ye musaza we ahita ateza nawe kuri kamambiri, dore dokima zawe yewe. क्या था? Aha, impapuro zawe nazifashe. Ayaya. या Mana we, akira mfasha, akira mfasha kabisa. Akurayo kamambiri yarukuri ikunda gucika. Watekerezaga ko ndi umushora? Watekerezaga ko ndi umushora? Nakubwiye ko ndi umuganga, rero waba unyihanganiyeho gatoya. Muganga, banza uvure ibikomere bya sister wanjye, dore ari kuva amaraso. Ngwiki amaraso ahita wera menya kitigira amaraso gahita gahera karane. Ayiwe, yewega, wibutse yuko wakeneye izindi episode, twandikire kuri WhatsApp yacu 0787 74 31 37, cyangwa ujye kuri mu ishakiro rya Google wandikemo w3.kuiperu.com. Family से मिलना है। Sasa tuvuye hariya tugaruka hakuno sasa mu kizu kimeze neza cyane. बजे का आपका spa का Hari uri gutanga amarandevu afite saa 10 n'ibiki byose ari hano. Kumbe hari umukozi wibereye kuri calculator. Mawuje uri hano arabanza asubira inyuma ho gatoya. Umukozi wanebwe murangariye ku bindi. Niko atera mfasha di mawuje nta nubwo yifasha telefoni kugira ngo ubyumve neza. Urwo ruri hano. Mereza yose ni. Kumbe papa wa warani yibereye ahangaha. Baramubonye, abonye mabusha ari gusatira umukozi uranga warangaye. Rebe. Arangije agufatira bya bindi byari biri ku isiniya, abimena hano mu ntebe, ntibitangira gushya. Mabusha uri ahangaha se noneho ni gati kiwe. Nimba uyu mukozi yarakoze iki? Simbizi. Hey, ahita ahaguruka vuba vuba. Umuriro we! जा, भाग यहाँ से। Wa muswa we, जा निकल। genda se nyine, genda. Ha, माफी रानी साहब। Mumbabarire nyiricyubahiro kazi. बाहर का आदमी था। Uriya nyine yaje aturutse hanze. से लेने आया था। Yaraje aje kwishyuza. Ntabwo azi amategeko y'ahangaha. Aturutse hanze. तुम रामू Ariko wowe Ramu, पिछले 20 सालों से हमारे umaze imyaka 20 ukorera uyu muryango. लेकिन तुम्हें पता है कि राजेश्वरी Urabizi yuko njyewe Rajeshwari Singh Raja Singh Rajawati में najya nihanganira umwanda mu nzu yanjye. Karabaye. Ho, uyu nawe nta kindi yakoze, umukobwa amaze guhera yaramuteruye. Have a choice. Ntandi mahitamo mfite, अब मुझे इसे घर लेकर जाना ही पड़ेगा। ngomba kumujyana mu rugo nta kundi. Uyu musore aturuka hehe? Kuki avuze ati nta kundi nta yandi mahitamo mfite, aho kugira ngo amujyane kwa muganga amujyanye waba ari kumva ko ari kuvuga ati rwose nta yandi mahitamo mfite, uyu mwana w'umukobwa ngomba kumujyana mu rugo. Arahwereye. Reka tujye tuyisoreze aha ngaha, reka nze dukomeza n'izindi episode. Ese biraza kugenda bite?